Umugore mwiza bakurikiranye mu muryango TV tubagezaho amakuru agezweho atugezeho mu kanya nuko Perezida wa Repubulika amaze kwirukana Perezida wa Repubulika Paul Kagame amaze kwirukana Olivier Nduhungirehe wari ministri wa leta ushinzwe ibikorwa by'umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba. Olivier Nduhungirehe akaba yagaragaraga cyane kuri Twitter no ku mbuga nkoranyambaga aho yabaga atanga ibitekerezo binyuranye, yagaragaraga mu mabifu anyuranye, yagaragaraga mu bintu binyuranye ku buryo n'abantu bari baratangiye kwibaza hari hashize igihe bibaza ati uyu muntu utanga ibitekerezo ku kintu icyo ari cyo cyose, ndetse bitanabuzaga ko harimo n'abamwoha bahuka. Mu ibaruwa rero Perezida Kagame yanditse yirukana Olivier Nduhungirehe ariko igasinywa na Minisitiri w'Intebe, umwe urivuga ko Perezida wa Repubulika biherewe uburenganzira n'itegeko ikanya Olivier Nduhungirehe muri Guverinoma azira kuba ibaruwa imushinja ko mu ibaruwa bavuga ko Olivier Nduhungirehe atanga ibitekerezo bye bwite aho gushyira imbere ibitekerezo bya guverinoma. Iki rero kikaba ari cyo kimutesheje umwanya we. Olivier Nduhungirehe aba mu ishyaka rya PSD ndetse na boss we, navuga chef we, ministre w'ububanyi n'amahanga Dr. Vincent Biruta yaje yamusanga muri ministeri y'ububanyi n'amahanga aho yarasimbuye Richard Sezibera. Ariko kuva Vincent Biruta yagira muri ministeri ntabwo yakunze kwigaragaza cyane cyane ko yagezemo harimo ibibazo by'uRwanda rufitanye n'Ubuganda ubisa n'ibyacurereye kwera iki cyorezo cyaje hose. Navuga ko buri bihugu bibazo byari bifitanye byashushe n'ibishyize hasi kugira ngo ibanze bihanganye n'iki cyorezo. Iyi nkuru rero imenyekanye ku mugoroba ku itariki 9, tubutsa ko yari umuryango TV mu gomba no gukanda subscribe ndetse mugasharinga video zacu kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Iyi nkuru imenyekanye ku uyu mugoroba bikunze ko Perezida Kagame ndetse na Minisitiri w'Intebe bakunze gukora impinduka muri guverinoma masaha y'umugoroba. Nta uzi impamvu buri gihe ariyo masaha bakunze gukoresha. Olivier Nduhungirehe nawe aba muri PSD nka chef we, navuga ko cyari nk'ikintu gishyashya n'ubundi abantu bobona Vincent Biruta ajya muri ministeri y'ububanyi n'amahanga bari baje se ministeri y'ububanyi n'amahanga abaminisitiri by'abaminisitiri furu ndetse na ministeri wa leta baraza ko abose araho mu ishyaka rimwe. Harimo n'abavugaga ko Vincent Biruta yabagiyemo nko kwactinga ukurikije imbaraga byasabaga guhangana na n'Ubuganda n'ibibazo byari mu Buganda, ibibazo byari Kongo bashaka gutera u Rwanda, ibibazo byari mu Rwanda rufitanye n'u Burundi. Ibi byose byasabaga diplomasi ikomeye cyane, nyamara Vincent Biruta yagaragaraga nk'utuje. Ibi byose rero ni Olivier Nduhungirehe wabyirukankagamo cyane ukurikije n'inama zagiye ziba. Hari inama zagiye zinaba Olivier Nduhungirehe akaba ari uyobora, navuga delegation zabaga zirimo n'abaminisitiri furu, ariko akagenda ari ministri wa leta ari uyoboye izo delegation. Yakunze kwigaragaza cyane mu bibazo mu yaba mu guterana amagambo n'abagande, ha mu guterana amagambo n'abarwanya leta, haba ku mbuga nkoranyambaga, aha hose Olivier Nduhungirehe yabaga hari cyane. Ariko none hakarenzaho ntagarukire gusa kw'ibi bya politiki ugasanga ari no mu buzima busanzwe. Ejo ndi yagaragaye aterana amagambo n'abareyo, yagaragaye aterana amagambo n'abantu ku giti cyabo, gutanga ibitekerezo ku mipira, ku muziki, ku bintu by'ubuconcoconco. Abantu bavugaga bati ubundi ministri yivanga mu ibintu gute, cyane cyane ko byatumaga harimo n'abamwubahuka bakabaza ati we ministri ibi bintu urabizamo gukoramo iki, biragenda gute? Rero yirukanwe muri guverinoma, ntawuzi umwanya wundi Olivier Nduhungirehe hari buhabwe. Iyi venti igiye ijyana abantu benshi kuko no mu kwa kabiri yajyanye undi muntu wa ministri wavuzwe cyane wo Vode Uwizeyimana, Maitre Vode Uwizeyimana, ko nyuma yuko ahiritse umusekirite wari ugiye kumusaka, wari umusabye kunyura mu cyuma gisakaho kugira ngo anyuremo ahubwo akamuhirika. Umusekirite wari urinze inyubako yo kuri Pension Plaza mu mujyi hagati, aho Vode Uwizeyimana yari agiye gufata navuga amafaranga kuri banka nawe aramuhirika. Nawe rero yari ministri wa leta muri ministeri y'ubutabera, nawe akaba yari se yavanwa kuri uyu mwanya mu buryo na Perezida Kagame byamurakaje cyane. Akanivugaho mu nama y'umwiherero w'abayobozi waberaga igabiro mu kwa gatatu, yavuga ati ni gute ministri yitwara kuriya, ni gute ministri ahiri ku mwana uri ku kazi, aho yanagayaga byegera, byavuga ati ntago ibintu bikwiye muri guverinoma ko byakomeza kugenda gutya abantu barebera.
Olivier Nduhungirehe yarakomeye cyane muri guverinoma ndetse agira n'uruhare mu bibazo bya diplomasi byose byari biriho aho byasabaga wasangaga baganda Uganda cyane cyane ibibazo urwanda rwari rifitanye na Uganda byari bijyanye no kuba urwanda rwashinja Uganda gufasha abashaka gutera urwanda ndetse no gufunga abanyarwanda bafungiyeyo aho wasangaga rero buri ruhande muri Uganda barashyizeho uburyo navuga bwa propagande ndetse n'abandi bose barwanya leta bari imitwe ya RNC ya General Kayumba Nyamwasa n'abandi bafatanyije iyo akaba yari ifite n'imitwe muri Congo irwanya leta aba bose bakaba bari bafite uburyo navuga bwa propagande bwo ndi bukoresha ijambo guharabika reka mbivuge gutyo aho wasangaga bafite uburyo bwo kwerekana ibitagenda mu Rwanda ndetse no kutavuga neza u Rwanda reka mvuge ko yari afite uburyo bwinshi bakizeho bwo kutavuga neza u Rwanda wasangaga rero Olivier Nduhungirehe nawe asa n'uri ku ruhembe navuga rw'abagaragaza ko ibyo bihugu yaba Uganda yaba n'abaharinse nabo bagaragazaga uburyo abo ibyo bavuga birimo kubeshya navuga ngo nabo basaga nari propaganda ariko ibeshyuza indi propagande yabaga yabaye aho iki cyorezo kigiri kuyogoza isi kiziye navuga cyahereye mu Bushinwa ndetse kijya kikaza no kugera ku yindi migabane ndetse u Rwanda rukaba rwarageje imibare irenga mu 100 y'abarwaye ubugande ugandi kaba yaragejeje mu barenga 50 bose barwaye ibihugu byose bikaba navuga byarahagaritse ubuzima mu buryo abanyagihugu basabwa guhama mu rugo kugira ngo ibihugu bihangane n'iki cyorezo ibi rero bisa n'ibya vuga ko aho ibi bibazo biziye by'iki cyorezo byaje navuga ko byahise ibihugu byombi byahise bijya mu kwita guhagarika icyo cyorezo kurusha uko byakomeza gushyira imbaraga mu bibazo byari bifitanye mu buryo rero gize nabibutsa ko u Rwanda rwari rwafunze imipaka hagati y'u Rwanda na Uganda ndetse ruhagarika ko n'ibicuruzwa bya Uganda byaza mu Rwanda ikintu Uganda cyari cyayibabaje cyane n'ibyo nibyakorwaga byose yaba ari abahuza b'ibihugu byombi perezida wa Angola perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo bagiye bahuza inshuro nyinshi perezida Kagame ndetse na perezida Museveni inshuro ya nyuma iheruka bakaba bari bahuriye ku mupaka w'u Rwanda na Uganda igatuna gatuna aho aba perezida bombi byari byitezwe ko n'umupaka ushobora gufunguka nejo bundi mu kwa kabiri ku itariki 21 ibiki cyorezo cyari kitaraza ariko biza kurangira umupaka udafunguwe ahubwo biha indi minsi 45 yo kugira ngo hajyeho komisiyo zombi zo kubyigaho izi komisiyo rero ntago zabashe gukora kuko iki cyorezo cyahise kiza buri gihugu gishyira imbaraga mu guhagarika no gukumira ko cyafata abaturage benshi mu butaka bwa kimwe mw'iki bw'ibihugu ari nayo mpamvu mu Rwanda imipaka yose irafunze abi ubutaka n'ikirere abaturage bahabwe basabwe guhama mu ngo uretse abajya gukora akazi gakomeye cyane cyangwa se gakenewe cyane gucuruza byarahagaze ibi nako bimeze muri Uganda naho ibintu byinshi birafunze ubuzima burasa navuga ko abasohoka n'abagiye mu bintu bikenewe cyane abantu basabwe guhama mu ngo kugira ngo iki cyorezo gihagarara ibi rero byanatumye na ibibazo urwanda rwarifitanye na Uganda nabyo bisa n'ibitakaza uburemere ibihugu byombi bishyira imbaraga kuri iki cyorezo ejo bundi ubwo urwanda rwatangiraga kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri 1994 ku itariki ya 7 z'ukwa 4 Kainerugaba Muhozi yanditse kuri Twitter ye ko navuga ko na magambo asa naho afite icyavuze muri diplomasi na magambo afite icyavuze hagati ya umubano n'u Rwanda na Uganda uhagaze cyangwa se aho bifuza kujya yanditse mu magambo ye yavuga ati u Rwanda na Uganda ntago ari ni ibihugu by'ibivandimwe bishobora kugirana ibibazo byo guterana amagambo bishobora gutera amahane bishobora gukora iki cyose cyavuga gutongana kugira gute ariko bidashobora kurwana ati ntago abavandimwe barwana nubwo batongana nubwo bagira gute ibi rero byerekana ko haba ari iki cyorezo cyaje haba ari uburyo noneho leta zarenze kubya zitatanyaga byare zarenze kubya zishyiraga mu bibazo zigafatanyira hamwe kurwanya iki cyorezo cyateye ku isi yose navuga ko byari bifite icyo bivuze ku buryo rero navuga ko uyu mwanya kuba Olivier Nduhungirehe yakwirukanwa muri guverinoma zambaraga zose yakoreshaga mu guhangana n'ibyo bibazo zambaraga zose yarakenewemo navuga ko iminsi igenda ishira
niba iki cyorezo uko kizarangira ntago impamya ko cyarangira ibihugu bikomeza guhangana kuriya kuko kizarangira hari ibindi bibazo byinshi byo gukemura navuga rero ko birimo nabyo mu byatuma avuga ati igihe kirageze ko niba yivangaga mu bindi niba yakoreshaga ubundi buryo bwa rwo bwose avangavanga kuba yavanwa muri guverinoma ntacyo byakwangiza ubu rero ntago Olivier Nduhungirehe kiri muri guverinoma y'u Rwanda gusa mpamya ko binagoye ukurikije amakuru ukurikije bagiye bava muri guverinoma bakayigarukamo n'abantu bake ariko yenda mu yindi myanya ya politike ntago bazabura uburyo yenda bamuha ariko kugeza ubitangazo rivuga ko yavanwe ku mwanya mu mwanya muri guverinoma ku mwanya arariho azira gutanga ibitekerezo bishingiye kuko yiyumva bwe bishingiye ku myumvire yo bwite kurusha uko zabije inyungu z'akazi yakoraga Olivier Nduhungirehe n'abamwishyaka rya PSD akaba yarari muri guverinoma yize mu Bubiligi yanabaye ambasaderi w'u Rwanda igihe kinini akaba ari umuhanga cyane muri diplomasi ndetse na politike ariko ikintu cyo kwisanzura cyane ku mbuga nkoranyambaga atanga ibitekerezo byiwe kikaba kitaragiye kivugwaho rimwe na rimwe n'abantu babonaga ko umuyobozi wo ku rwego nkawe hari ibyo atagombye kwatanga ibitekerezo ari byarekira rubanda igatanga ibitekerezo akaba ari nabyizize ava muri guverinoma y'umuryango TV kanda subscribe dukomeze tubane umunsi ku wundi.